Igihe cyakumariye iki? Mu gihe cyawe wakoze iki? Icyo gihe cyakumariye iki? Icyo wakoze cyose cyakumariye iki? Mbe kizakugwa amahoro? Ese ko hazaba isuzuma, mbese ukisobanura? Gusa tuzasasa inzobe bwo nta sereri nta soni, mbese ntabwo uzaseba, ubwo se uzasubiza ngo iki? Igihe cyawe gifate neza, hazaba inzagihe ukibazwe. Niba wezwa uzakizwa, niba utezwa uzakiryozwa, kuko bazakubaza bati: "Igihe cyakumariye iki?" Ngo bihe ibindi bihe, burya mu ruhu ntabwo duhoraho. Hariho ahantu habiri nzi abahatuye bahoraho, hamwe muri aho niho ngana. Hirya y'aho ukabazwa ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Gukora neza birakura, bikakubera inzira koko, bikaba n'inyubako nako, maze ukazayibamo paka umaze kwambuka umupaka, maze ubundi ukabazwa ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Hirya y'isi hahoraho niho hazajya kuba roho. Yehova azaduhamagara duhite twamburwa uru ruhu, tujye guhemberwa iki gihe. Nibwo bazatubaza bati: "Igihe cyabamariye iki?" Gukora nabi birakura, bikakubera inzira koko, bikaba n'inyubako nako, maze ukazayibamo paka umaze kwambuka umupaka, ugeze iyo ujya ukabazwa ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Hariho ahantu hahoraho haba agahinda gahoraho, abanyabyaha niho bajya. Kuruha cyane bihoraho, roho ziri aho ziraniha, kuko zirabazwa ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Akazi kawe gakomeze, komeza wubakire roho, sigaho kubakira uruhu, kuko bazakubaza bati: "Igihe cyakumariye iki?" Uruhu rwubakire roho, ruba ururetwa rukiriho. Igihe kizagera rubore, roho yizajya kubazwa ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Umubiri ni umuba mu miba, ni umutwaro undi ku mutwe. Nzawutwara igihe gito, nzawutura mu gitaka, ntabwo nzongera gutaka. Icyo ukora cyose kirabarwa, cyaba icyiza kirabara, cyaba icyaha kirabarwa. Ikibi cyera ikibi bisa, kikaguhindukira ishyano, maze ubundi ukabazwa ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Igihe cyashize kireke, icyahazaza aba ari cyo witaho. Nicyo bazakubazamo ngo: "Igihe cyawe wakoze iki kandi cyakumariye iki?" Umubiri ni uruhu rubora, iyo warimbye uba uri nk'ururabo rumwe bareba rurabije, rukakubeshya ko ari sawa, ruba runuka iyo ruboze. Kora icyo ukwiriye gukora, kora ikikubakira roho, nubwo cyakuvuna uruhu. Kubaho ni ukuruha nako, inyishyu y'uko uriho kora. Ejo buzira ijoro rigwe, injereri zinjire zivuge, isi kujanjagura uruhu, nyirijuru jambo akubaze ngo: "Igihe cyakumariye iki?" Kubaho ni ukuruha burya, gusa tuzaruhira roho. Ni amahirwe yo mu ruhu burya, guhendwa ibyo mu ruhu ni uguhomba bihoraho. Erega ni umuruho nawo kubaho uhiriwe mu ruhu, roho ihonyoka iri mu mahwa na gihenomi yirumaho, nyuma ugahwera ikagumayo. Umubiri ni inyama y'urunyo, ni inyenyeri iva ku manywa, nyuma inyonyomba nk'umuyaga, inyura ahantu hanyerera, hoya ntiyasubira inyuma, igera iyo ijya ikagumayo. Umubiri ni inyama y'urunyo, ni imborera sinayire, burya tukubahira roho. Ntukarate iby'umubiri, ni ibifumbire bibora. Iyo ugeze iyo ujya urabazwa ngo: "Mu gihe cyawe wakoze iki cyangwa cyakumariye iki? Mu gihe nk'iki kimaze iki?" Ni uko isuzuma rikorwa. Burya ubugingo ni bugari, ntibuguranwa amagana bwo, naho ubuhanga n'ubugeni ni ubugenge buregetse, ni agahinda n'amaganya. Egera hino tuvugane inkuru numva itari umugani y'uwaguranye umurage we igabura imbehe y'ubugari, maze agahomba ibiguma. Kubaho wubashywe by'uruhu, roho idahiriwe bibaho, ariko ni umuruho nawo, ni uguhomba ibihoraho, ni uguhirwa biregetse. Uyu mukungugu tubamo ni wo wabumbwe, mubimenye. Ni uko Imana iguhuhamo, iguha ubumana mu mubiri, maze uba umuntu w'umumaro. Umubiri nta mumaro umaze, mu ruhu nta mahoro abamo, bwa bumana bumbamo, roho y'umuntu iba imurimo, niyo imutera kumera atyo. Burya ubutwari ni mu mutwe, burya gutwara ni mu mutwe, niho habikwa ibihoraho. Ndavuga ibyerekeye roho, niho hahangana n'ibihe. Urupfu ni ikibi kidapfa, pfukamusenga udapfa ubusa, naho ubupfapfa ni mu mutwe. Ibyo gupfa nabi mbivuzeho, ndabona byarutwa no gupfa. Hirya y'aho urabazwa ngo igihe cyakumariye iki? Kora iby'ukuri bakugaye, kora ibikwiye baguseke, reka kurengera umubiri, kuko urakwaka ariko ugapfa, hagakurikiraho kubora. Nyamara ibyaha mu by'ukuri abanyabyaha nibyo barya, n'ibyo bibye bapfa kurya, nyamara byose ni mu ruhu, mu by'ubugingo barahabye. Hirya y'aho babazwa ngo igihe cyakumariye iki? Erega ibyaha nibyo bibyara ibyago byose by'urudaca, ni umubyeyi w'ibibi byose. Umunyabyaha nawe arabyuka agakabya cyane ibibi bye byose, ati akazi ni aka, kabiba akaga, kakamera kandi akabagara, akabi kakera kakamutunga, kandi akumva ari mu kazi kimwe n'abandi bakozi bose. Yumvira nawe, hirya yaho azabazwa ngo igihe cyakumariye iki? Nyamara icyaha kirakenya, kiroha ba nyiracyo mu cyobo, kikabasunikira mu cyumba cy'igehenomu, mu kizima, ni mu kigunda cy'abazimu. Umuntu wibira umubiri mu mibare ni umurimo mubi, n'umumaro wawo uba ari mubi, nyuma akazakumanukana igehenomu mu kuzimu. Hariho ahantu hahemuka, hariho abantu bahemuka bari guhezagira uruhu, baba bahomba muri roho. Kuruha cyane bihoraho biva mu byaha bitubaho. Nyamara kuhagira uruhu ntibiruhesha guhoraho. Sigaho wikara umuruhe aho guhagira mu kibi, hirya y'aho uzahuzwa. Waracuruje ugira inshuti, waracuranze bo baraceza, mu guca imanza uca urutabera, uri miliyoneri ibiceri cash, mu by'agaciro uturusha twese. Akazi kawe karagutunze, kakujyanye kure ku kwezi, kanakubakiye ibipangu, ariko kakubujije kwezwa kuko kakoreka mu manyanga. Ese ko hazaba isuzuma, mbese ukisobanura gusa, tuzasasa inzobe bwo nta sereri nta soni, mbese ntabwo uzaseba, ubwo se uzasubiza ngo iki? Bamwe bazasara basebe, basome isosi y'umuriro, basome buzuze imisaya, se Rusuferi azabaseke anabakwena ababaza ati igihe cyabamariye iki?